Bahe ikaze mwese abakunzi bacu, abadukurikira ku Ntangarugero Empire, isoko y'ibiganiro byubaka kandi ibiganiro by'ubwenge. Reka nshimire wowe wamaze gukanda kuri subscribe, like, share na comment, kugira ngo nawe niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu, kandi subscribe, like, share na comment, maze ibiganiro byacu byubaka bikujya 5 kuri 5. Ikiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku mateka ya Uwera Jean Maurice wagizwe umuvugizi wa guverinoma wungirije. Ni Kigali kuri 28 Mutarama 2026. Inama ya Minisitiri yateranye kuri ya 28 Mutarama 2026 yagize Uwera Jean Maurice umuvugizi wa guverinoma wungirije, inshingano asimbuye ari Mukuralinda witabye Imana muri Mata 2025 azize uburwayi bwo guhagarara k'umutima. Reka turebe amateka n'umwirondoro mu byo yakoze rero mu itangazamakuru. Uwera Jean Maurice ni umunyamakuru w'umwuga wamenyekanye cyane cyane mu itangazamakuru ry'u Rwanda. Yatangiye kwamamara ubwo yakoraga kuri RBA, ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru, aho yagaragaye cyane cyane mu biganiro bya Televiziyo y'u Rwanda byibandaga ku makuru n'isesengura ryayo. Mu kazi ke kuri RBA, Uwera yamenyekanye nk'umunyamakuru ufite ubuhanga mu gutangaza amakuru asobanutse, kubaza ibibazo byubaka no gusesengura ingingo z'igihugu n'ubwitonzi n'ubunyamwuga. Nyuma y'imyaka akorera RBA, yaje kuhava ajya gukorera radiyo ya SPFM, aho yakomeje kugaragaza ubunararibonye mu itangazamakuru, cyane cyane mu biganiro byibanda kuri politiki, imiyoborere myiza n'ibibazo byugarije sosiyete nyarwanda. Inshingano nshya yahawe muri guverinoma. Ishyirwaho rye nk'umuvugizi wa guverinoma wungirije rifatwa nk'intambwe ikomeye mu rugendo rwe rw'umwuga, aho avuye mu itangazamakuru akinjira mu rwego rwo gutangaza no gusobanurira rubanda ibyemezo n'ibikorwa bya guverinoma. Abasesenguzi bagaragaza ko ubunararibonye bwe mu itangazamakuru buzamufasha gushyikiriza abaturage amakuru ya guverinoma mu buryo bwumvikana, bufite ireme kandi bwubaka icyizere. Yasimbuye kandi Ariane Mukuralinda. Uwera Jean Maurice asimbuye Ariane Mukuralinda wari umuvugizi wa guverinoma wungirije witabye Imana muri Mata 2025. Mukuralinda azibukirwa ku ruhare rukomeye yagize mu gusobanura politiki n'ibikorwa bya guverinoma ku Banyarwanda no ku banyamahanga. Ni icyizere yagiriwe rero ku nshingano nshya. Ishyirwaho rya Uwera Jean Maurice ryakiriwe neza na benshi mu bakurikira itangazamakuru n'imiyoborere y'igihugu, bagaragaza ko ari urugero rwiza rw'uko itangazamakuru rishobora kuba isoko y'abayobozi beza bafite ubumenyi kandi n'ubuhanga. Reka nshimire wowe wakurikiye ikiganiro cyacu, kugira ngo kandi niba utarakanda subscribe, kandi subscribe, like, share na comment, maze ibiganiro byiza bijye kuri gatanu. Reka tumwifuze kugira akazi keza no gutangira inshingano ze nziza, kandi tumubwira ngo congratulation, kuba intangiriro ni byiza kandi birahanirwa. Komeza kugira ibihe byiza, turagukunda, uri kumwe natwe Intangarugero.